abo bantu urimo kunenga bari mu nzego abo bantu ntabwo bazivukemo nawo zajyamo umuntu wajya kurya ruswa atari uko ari igitekerezo kimujemo ari we wa mbere ukigize akenshi ashobora kuba yarumvise abandi babikoze cyangwa hakaba hari imyumvire abantu basangiye ugasanga niba ari ruswa ntago uzayisanga ku muntu umwe uyarayirya n'uyayirye niba ari kuyirwanya nabyo bishobora kuza bikaba umuco abantu bakayirwanya mu buryo bwa rusange ariko hari igihe nyine abantu bamagana ikintu bagifata nkaho ari ikimanuka kije kandi ari ikintu nabo bashobora kuba bagize uruhare mu gutuma kibaho turabasuhuje abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda twizere ko aho muherereye muri amahoro ndi kumwe rero n'abagabo babiri Popote Janvier shimye umukiza ndetse na David Marechal bahaye ikaze cyane kuri Primo Media Rwanda urakoze cyane ubutengamare buganze buganze tujye kuganira ku ngingo irebana na batuvukamo ni ingingo ahari popo rikumva icyo bishatse kuvuga batuvukamo cyangwa tubavukamo tuvukanamo iyo ngingo rero tuvuka muri bo batuvukamo ni ingingo mujya mubona rimwe na rimwe mu Rwanda iyo hari ikintu kitari cyiza kibaye ku muntu ushinzwe kureberera abandi cyangwa ku muyobozi reka tubivuge gutyo abantu baravuga bati uriya yavuye hehe mujya mubibona ubundi umuco nk'uriyaho kwamagana umuntu cyangwa kuvuga umuntu ngo biriya byagenze gutya na gutse kubera iki wavuye kandi twese tuziranye kandi twese ari twe tubabyara ari bo batubyara ari twe tuvuka reka duhere kuri popote umuco wo kwamagana ikibi ndibwira ko nta n'icyo twaye kubera ko burya umuntu ashaka gukosora ibintu agomba ajya numva avuga ngo ujya gukira indwara arayirata kuba rero haba hagaragaye ikintu kibi hanyuma abantu bakacyamagana ubwabyo si ikibazo ahubwo wenda mbijyanye mu murongo w'ibyo waruhereyeho ngo batuvukamo cyangwa tubavukamo hari igihe abantu nyine bamagana ariko rimwe na rimwe bagakabya ukumva ariko ibyo murimo kwamagana niba ari ikibazo gihari ko we ucyamagana ntaho uhuriye nacyo cyangwa kwa ahubwo wakizanye ameze nk'umunyamahanga kuri wowe kandi hari igihe usanga ibibazo biri muri sosiyete runaka bishingira ku myumvire ya sosiyete kuruta uko byashingira ku myumvire y'umuntu umwe ku giti cye niba ufite sosiyete n'urugero rworoshye ntabwo ushobora kugira igihugu cy'abasilamu n'urugero 100% hanyuma umuntu wese wakivukiyemo ibyo uvutse ubona akenshi nibyo ukorana niba usanze mu gihugu cy'iwanyu harimo amatorero 5 akenshi usanga amatorero nyine ni abantu bakuriramo kuvuga ngo uzabona umuntu ushobora no kuhavuka ajya ukagira imyumvire runaka ariko akenshi uba wamaze kuba mukuru wenda ukajya kuri internet ukavuga uti mu Bushinwa no mu Bugereki no muri Amerika bimeze gutya ukagira ibyo ukoperayo ariko akenshi ukiri mutoya valeur cyangwa indagaciro za sosiyete uvukiyemo nizo uzamukiramo ubwo rero nujya kureba ugasanga like hari amakosa cyangwa imyumvire bya biri positive n'ibiri negative abantu babasangiye nka societe niba kubwira ngo ruswa n'urugero umuntu wajya kurya ruswa atari uko ari igitekerezo kimujemo ari we wa mbere ukigize akenshi ashobora kuba yarumvise abandi babikoze cyangwa hakaba hari imyumvire abantu basangiye yo kuvuga ngo gutya na gutya ugasanga niba ari ruswa ntago uzayisanga ku muntu umwe uyarayirya n'uyayirye niba ari kuyirwanya nabyo bishobora kuza bikaba umuco abantu bakayirwanya mu buryo bwa rusange ariko hari igihe nyine abantu bamagana ikintu bagifata nkaho ari ikimanuka kije kandi ari ikintu nabo bashobora kuba bagize uruhare mu gutuma kibaho n'urugero ushobora gusanga umuntu agiye gusaba serivisi ahantu bakamusaba ruswa rimwe na rimwe ugasanga n'abo bantu bari gutanga ruswa hakaba n'umuntu batimye serivisi ariko akaza yikomangisha avuga ngo arashaka kuyitanga kubera ko wenda ziko ibintu agiye gusaba atabyemerewe akaba agomba gutanga ruswa kugira ngo bayimuhe ugasanga wa muntu ugiye kwakira ruswa nawe hari tentative wagize yo kumuha ruswa atanayikeneye atanayigusabye bikarangira wenda uwo muco nawe utumye uwo muco utera imbere cyangwa se ugasanga nawe ubwe yakubwiye ngo haronigeze kugera nsanga ngo ni umuti w'ikaramu ugasanga niba waramenyereye ko ahantu hose winjira ugomba kubutanza ku kantu hari naho uzagera ugatanga uvuga tubatekereza nk'abandi kandi atari byo so rero icyo wenda kuvuga ngo batuvukamo cyangwa tubavukamo ngira ngo ni sosiyete ibifite ibintu byinshi giye ihuriyeho apana kuvuga ngo ni umuntu umwe cyaba ikintu cyiza cyaba ikintu kibi ugasanga abantu bagira ukuntu bacyumva bakwitwara neza cyangwa nabi ariko ari imyumvire iri rusange ku bantu benshi David wowe urabyumva ute
nge ndumva twasoza ikiganiro kuko ibyishye Popote yabivuze ariko ngerageje nk'agakirenge cyo kanje icyo nakongeraho Popote urumva musa sinzi icyo nibaza yahise yakira ikibazo cyawe mu buryo buri negative kandi we ntiwigeze umwibiri banga ngo guse nkuri muri sense ikritika ako nyana fashe mu zombi ewe ya haru utarafata rimwe ushaka nange gufata uruko rufatike bivuze ngo nuko Popote bivuze mu buryo wenda umuntu yavuga muri ku murongo umanuka ariko twafata no murongo usanga uzamuka batuvukamo muri ubwo buryo yarimo asubiza twanabira muri cadre y'ibintu biri positive ibintu biri byiza n'urugero ibintu nk'ibyo ngibyo nko kuba wenda ugeze kumva mu executive ugeze guhura n'umukecu umwe avuye gutashya inkwi amutwaza inkwi nyine mu modoka ariwe urumva so urumva hariho n'icyo umuntu yakwita commentaire zivuga ariko n'uri mu gitifu atuvuka kuko yakoze neza uje ubona ba minister gatabazi twagiye tubona abanyakwigendera uri ndi bose ni bamwe barimo bakora umuganda bikoreye ibiti ukabona bagatabazi basangira n'abanyeshuri bagira gute barimo kurya ibyo kurya apana nkaho ari twabonye ejo bundi wari ufite isahani ku meza ariko nta kintu kiriho simuvuze izina urumva ukabona ku isahani nta kintu hose yabiriye ryari niba ibyo abanyeshuri byuzuye isahani nta kintu kiriho bimeze nk'ibintu bifotogenike byo kwifotoza ibintu nk'ibyo ngibyo so no kuvuga iki rero numwe mu batureberera cyangwa numwe mu bayobozi b'uturima 27 ngo tugeze u Rwanda umuntu ari burasirazuba nashatse kuvuga do mpambifana na kaneja bwo. Ariko turere ni 27 cyangwa 37. Aha kajyamo no mujyi wa Kigali. Mujyi wa Kigali nta turere ugira? Ntago turi administrative. Mujyi wa Kigali wo. Ntago bakiguzima gatozi. Irenze ko wenda bihave yo kuba hariho meya ariko kuba ari akarere ka Nyarugenge. Niba havuye ho meya nyirwo na karere ntago kariho. So nshatse kuvuga iki rero? Nshatse kuvuga ngo ariko nibyo uri muravuga ari ababyita kwifotoza. Ibyo twazabirebaho muri topic kwayo y'abayobozi bifotoza n'iki byose ni byiza cyane ukandika ahantu ariko nshatse kuvuga ngo batuvukamo tubana nabo tugize gute ibintu nk'ibyo ngibyo bishobora no gufata ibyo nashaka gusa ntawo nkontodiza ntawo ndimo guhakana ibyo Popote yavuze ndimo kwerekana indi version ishoboka nayo sibyo ariko irimo n'ikibazo irimo n'ikindi kibazo nanone bivuze ngo batuvukamo ariko mu kutuvukamo iyo hari ikintu kiri positive kiri cyiza wenda cyo ntikivuga ntabwo kimeka ingano yose ariko nacyo ntigihari kirakenewe urumva kirakenewe turi buzarimo na component mu kiganza zo kunyibutsa y'ukuntu ujya kureba ugasanga mu gihugu cyacu nubwo abantu batuvukamo urumva ariko ntidukorana nabo ntabwo badufasha ntabwo badukorera batuvukamo ibweyeye sibyo ariko ngo birabujijwe kumunyabweyeye ayobora bweyeye sibyo niba yibujijwe simbizi iryo tegeko ntabwo ndarisoma hamwe usanga umuntu uri mu gasarenda ajya kuyobora Nyagatare sibyo kandi muri batuvukamo burya habamo kuvuga ngo umuntu w'ibyumba yakuza nk'umusururu urimo kureba no mu kuyobora afite kunasangira n'umusururu akabwira indi jambo rizamura politiki na hegeze n'iki byose basangiye umusuru kuri kigozi uravuze ngo uretse gato noneho uretse nawe uretse icyo nashaka kuvuga ngo mu gasarenda umushyize ku ruhimbi rw'amata urumva uruhimbi urimo kubona urimo kumuhereza inkongoro y'amata ariko igasarenda bamenyereye cyangwa se abo mu rwira ibyumba sibyo bamenyereye umusuru kwisomera umusuru urimo kumuhereza inkongoro ntabwo bihuye so bakatuvukamo rero negative yabivuze ariko positive yo nabwo ntitubabone oya ngerageje kwibariza none se ubu ngubu ngira ngo nigeze gukorana ikiganiro n'uriya mugabo Richard wo karere ka Gatsibo mbwira ko yabanje kuyobora umurenge wa Gasaka ibisanze buze Gasaka n'iki ngira ngo Gasaka muri Nyamagabe kuba yava Nyamagabe akajya Gasaka ubwabyo urabibona nk'ikibazo kuba yava Nyamagabe akajya Gatsibo atavuka Gasanze urumva nta kibazo ariko ntabwo nzi ngo Richard ni inshuti yanjye urumva ntabwo nzi ngo ni umunyagasaka cyangwa ni umunyagatsibo kuko ibintu tugomba kubyumvikana n'ubwo u Rwanda ari igihugu kimwe ariko nk'abantu urumuri terero babizi hari indi bita indi mishami sibyo we umuntu ashobora kuba biruva avi rubavu azi urugoyi ariko hari proud yo kuvuga urugoyi azi wera z'ikinyarwanda urimo kureba sasa ntabwo dushobora gufata igihugu ngo tukikarikire ku bintu bijyanye n'utuntu nk'utwo ngo tutwemere ko umuntu w'umunyabyumba akunda umusururu n'ikigage muri kigozi atuvukamo urimo kureba
nitujya muri cadre politique mu buryo bwa rusange ibintu byo tubihakane kuko niho haza cyakibazo cyo kuvuga ngo igitifu watwaje umuntu inkwi ushobora gusanga muri batuvukamo mu muco usanzwe aba abana batwaza ababyeyi sibyo nibyo bavugaga by'inyamagabe ugasanga umuntu w'inyamagabe wo ari inshiri n'iki byose kungano zihera ainsi de suite ari umuco waho ariko nuza kuza undi muntu reka tuvugishe ukuri n'ugende gataru zari umuntu utamenye iby'amato azaje agende ahirike ntago azimagina neza ukuntu batunganya amata ariko nubayanywa n'ukuntu bayahererekanya n'iki byose azo kuzera mu mukwe bwagasanga no mu etranger muri byo ngibyo ariko umunyeshuri ahita yiga umuco waho ntacyo bitwaye wabijyanye muri mu miyoborere cyane ariko ngewe ndashaka ko tuvuga abantu batuvukamo hari ikintu kiba ku rwego rw'igihugu cyangwa ukabona umuntu akoze ikintu abantu bagatangara bigasa nk'aho ari skandali ariko kandi ari wa muntu usanzwe mu bandi ariko popo ariko muri uwo murongo kandije urumva nari mu murongo w'ubu ntabwo turi mu murongo reka wowe twumvikana impamvu abantu bafata ikintu nka skandali urumva nuko nyine icyo kintu batakimenyereye sibyo wende koze skandali usanzwe naho ngubushira ukavuga uri nkameya wagiye kuyobora hano ubonye igitufu arimo gusangira abantu ubushira kuri kigozi uravuze turi muri komite de discipline tuzagutumira bitewe wirenze ibikombe kuriya kandi byari ngombwa byari igihe cye urimo kureba usanzwe umuntu arimo kubyina kuri abantu biburera naho hose hari haruguru babyina iriya mbyino yaho wowe ukabona ni ibintu biretranje kandi ni ibintu byiwe kandi nubwo muri politiki nk'uko urimo kubivuga ushaka no kubitandukanya politiki ibi byose biramacingana birajyana ariko noneho icyo ngiye navugaga muri batuvukamo reka ngo nk'urugero hari umuntu witwa Isaac Munyakazi byatangajwe ko yari ruswa y'ibihumbi 500 hanyuma abantu ngo se ngo umuntu nka minisitiri ngo arya senyisa gute urumva doko biratangaje ariko mu by'ukuri nk'uko Popote yatangiye abivuga ruswa ntabwo ari umwihariko wa Munyakazi ntabwo ari wivumbuye si nshyashya batuvukamo okay, wenda kuba yayirya wenda karinira uyu nguyu yigeze kuvuga ngo nabitwaye umurongo ngo uri negative wenda nuko urugero nari mpereyeho ntabwo negative reka nze nguhereze urugero rw'ibyo bintu bivuga byo kuvuga ngo abantu batuvukamo kuba ngo hari igihe ujya kubona ukabona reka nta kibazo reka nkomeze ngendera mu negative murakaza ati ntabwo bemera ko umuntu avuga ubwisanzure bwo kuvuga ntabwo buhari n'urugero tujya tubibona mbuga nkoranyambaga abantu babivuga ariko rimwe rimwe ukareba ukavuga ngo wa muntu urimo kuvuga ibyo niwe iyo ashyizeho tweet y'ikintu runaka nge singikunde ngahita wenda mumwereka ko ntagikunze cyangwa wenda ngashyira comment adashaka agahita unblock niba wowe uri umuturage udafite utari na mutwara sibo utayobora n'umudugudu natanga igitekerezo gitandukanye n'icyo utanze ukambloka ni kuri Facebook ni kuri Twitter ubu wakugira meya cyangwa guverineri ntabwo uhita unyirukana mu ifasi uyobora wampaye ijambo gato ko urabizwe n'inshuti yanjye kandi nta hantu nyine ntabwo yari uswa ariko ntabwo bisaba kwinginga ariko reka nshyiremo akandi kantu uhita unakomeza ntabwo ushaka guhita mfata ijambo ushobora kubona umuntu nk'uwo Isaac Munyakazi ni ibintu byaciye mu maze ntabwo tubitindaho ibyo ngibyo Isaac Munyakazi wagusanga n'umuntu wakuriye ahantu par exemple ibintu by'ivuko byo kuvuka no kugira ngo tugenda ndabigarukaho niyo position ushaka gufata ugasanga yavukiye par exemple nka Congo urazi ko ndi umuganga Congo iyo uvuye umuntu mu muco wawe ukavura umuntu yafata apfa yagira gute urumva mu buryo butunguranye ujya kubona ukuntu famiye kuzaniye inkoko and everything ndetse urimo ukaravuga uti muri abahehe batari ko wa muntu wacu wapfuye witabye Imana dogita niwe wamwitagaho wagize gute ntako utagize ariko umuntu wacu yaraducitse but DRC ntabwo ari ikibazo aho ngaho ariko hano mu Rwanda turimo kuvugira biritwa ruswa sibyo tugomba kwepanuwisa ibitekerezo mu buryo buri bugari diversité culturelle au niveau africain au niveau universel sibyo ushobora gusanga n'uwo munyakazi urimo kuvuga 500 mili par exemple sibyo ntabwo nimba ushaka guhanagura ibyo yize ntonke ariko ushobora kubona envelope peut-être nubwo biri mu nkiko sinshaka kubivuga byaciye mu nkiko ushobora gusanga sometimes dukora n'amakuru tukavuga no ku bintu bishobora kuba atari n'amakosa kuko ushobora kuba munyakazi wibaza ukuntu yajya miruswa 500 bwo kubigiraho ikibazo amafaranga ashobora kuba inshuro eshatu mu bwemba cyangwa enye so hano muri media tugomba kwagura ubwonko twebwe turi dufite inshingano zo kwigisha abantu hari n'abantu barengana mu bintu bitari byo ariko sinjya guca umurongo kuri uwo nguwo i do not underline kuri Munyakazi muri rusange bahawe inka nuwo bagiriye neza akamukura mu kibazo akamuhagira inka akamuha ikindi kintu cy'ibyose akabota ariko nzakwitura ese mu muco nyarwanda kwitura ntabwo bibaho
batuvukamo rero irimo ikibazo gikomeye cyane cyangwa ibone igisubizo never no ariko reka tubidiscuss ngo tubiganireho okay yewe ndashaka kuvuga kandi kana nari nanzu urugero rwo kuvuga ngo umuntu arimo aranenga abayobozi cyangwa reka tuvuge leta arimo aranenga ko ngo batatanze ubwisanzure abantu ngo bavuge ariko ntumenye ngo who is leta abantu bona bari muri leta uyu munsi ntagare bo barimo mu 1920 leta niyo ensemble y'inzego n'abazirimo bayoboye ariko bagenda bahindagurika nabi ushobora gusanga bagezemo ese niba wowe ku rwego ruri personnel umuntu uvuze ikintu udashaka umubloka kuri zo mbuga nkoranyambaga zawe ntabwo mvuze ngo ntimuka blokane ushobora kufite impamvu zawe zumvikana nta kibazo ariko banza wihereho wibaze ese nk'ubu ngubu ko urimo kubinenga kuri level yawe niba ukora ikosa runaka ugira ngo wagukugira ministry uhituricikaho cyo ni kimwe icya kabiri niba dufite societe mperuka hejuru 20% by'abanyarwanda batazi kwandika no gusoma sibyo abantu batazi kwandika no gusoma tugira principe amategeko kutubwira ngo nil ne sense ignorer la loi abitwaza ko atazi itegeko kandi ubwo dufite abo bantu amategeko asohoka mu buryo nta buryo bwa audience bisohoka byanditse bikajya mu gazette umuntu utazi kwandika bivuze ntabwo azamenya n'icyo amategeko yasohotse avuga kandi ubwo nibajya kumufata nuko nyine iyo bajya kuburanisha ngo yelemaze igize icyaha ngo harimo na element materiel ngo yelemaze n'ikintu ariko umuntu utazi ikitegeko riteganya ari likely kuba yagwa mu bintu runaka akisanga agomba no kugimageragere kandi mu byukuri atari ko yabyumvaga wenda yaragombaga no kubyirinda iyaza kumenya icyo gihe ko icyo ari gukora itegeko rikibuza kora ko amategeko ntago agenda kuri logique yange ngo numve ko ikintu kibi ari cyo amategeko abuza ngo ni Madrid Madrid icyo yita kibi ushaka gusanga ngiye ngikora nkagifata ko ari kiza nico na itegeko rigiye kuduhana bareba icyo umunyamategeko mushinga amategeko icyo yisi cyaha nicyo umucamanza zareye ariko popo apande cyo ngiye nawe popo utambo gato ubwo ntabwo byaba bishingiye kuko amategeko tugendera atari amanyarwanda ariko popo uzi ibibazo by'abanyarwanda byagacyo mu mategeko y'amanyarwanda ibyo nibyo thank you very much uzi kina abantu bandi baturusha ugiye muri West Africa ukajya muri Ivory Coast ukajya muri Burkina Faso n'iki byose bagira amategeko mu buryo bubiri amategeko y'umuco urumva ako no mu Rwanda dufite experience kuri gacaca urimo kureba no kubunzi bakajya n'amategeko nyine proprementi y'amategeko urimo kureba sasa ikibazo dukunze kugira muri Afrika iyo hagati biyaga bigaye harimo no Rwanda nuko ujya kureba ugasanga wenda nk'ibyo bintu bijyanye n'amategeko yuko societe yubatse byagarukiye nko kuri gacaca bikajya kubunzi kuko turi turudukeya urimo kureba ariko nk'ibi byo gufata abana ku ngufu no kugira gute urimo kubona ikibazo igihugu gifite bashaka guca iki kibazo ariko akagira imiryango yumvikana bakavuga ngo muri wa mutenda byarangiye sibyo ina ntabwo yavuyemo ariko none ubwo tutavuyemo kugufungisha imyaka 30 ariko kuzatanga indezo bituma iki ariko ntibashaka kubireba urimo kureba ntabwo amategeko ashaka kubireba n'abajiri bashaka kubireba ariko societe justice society is talking about that mu mitima ariko abantu ntabwo bashaka kubireba muri West Africa baha imbaraga agaciro kuko imiryango ibayeho niyo mpamvu ugiye nka Congo tutagenda kure hari icyo amategeko ashobora kuvuga wenda muri parloma y'intara hakagira n'ijambo abakuru b'abami n'abakuru b'imiryango bavuga bakabavuga bati muturekurire vitali kamere leta ikamurekura kandi iramukatiye ubuse nari duhara muri kamerun ino ujya gusanga usanga bagira ibintu utabona abashefu kutimiye ya c'est ça que j'étais en train de dire hano sinzi niba tufite ukwenda ko tufite amashyirahamwe ntabwo nzi njyewe ntabwo bihari sasa muri batuvuga kandi abo ngabo wa munyepolitiki witwa ngo baraba bubashwe cyane kuko baba nuko aho ngo bo bagere umuco ikintu kitse popo popo reka mvuge ikintu hano ariko ntihagire undi ramabwira abakurikiye PRIMO Media TV bazanyihanganire tutu trofaso nk'ubu ari umuntu twaze tuganira kuri no topic tujya kuza mbere yo ku developer ambwira ngo nari impamvu ituma wenda nk'abantu batajya kuyobora iwabo muri batuvukamo aho bavukira ngo bahayobore bategeka bagiye gute mu nteko ishinga amategeko asanga nta mu député wa Western Province wari en sudo suite n'ibyo ngibyo ariko ikintu ngiye kuvuga ni iki ngiki iyo usesenguye ukarebesha amaso tutagiye kubeshyana usanga nko ku rwego rw'intara kiriya kintu 90% kirubahirizwa cyo kohereza umuntu kuyobora ahaturuka bose ni bamwe iwabo urumva uriya wundi nindi uriya musaza watinze mu muri mana mwinshi rucagu iwabo urimo kureba abandi ndashaka kuvuga amazina east urumva south ushobora kureba abantu bafite ubwenge east mo 2020 ni igihe cyo kureba kure ntabwo tugomba kubeshya kuri za kamera sibyo kuki se amahirwe atangwa mu ntara sibyo atatangwa no mu nzego zo hasi muri batuvukamo ese ubundi kubera iki n'ubundi niba abashefu kutimiye n'ubundi bafite akamaro nk'uko barimo kubivuga mu kanya ku cyundi byagarukiye kuri gacaca n'abunzi urumva ntibagire mu zindi cadre yo gukemura ikibazo cy'ibyo byo kuvuga byo guhotera abana kugira gute urumva ngo banarebe ikibazo gihari na famiye zinjiremo cyangwa bihe n'abunzi bavuge batariko uyu muntu akwiye akatirwe zero sibyo mu muheze
famiye zicaye hagati y'abunzi zibarebe cyo gukora niba sangwe umwe sangwe yikomeza no kugira gute niba sangwe adasha umwe sangwe yikanyiza bamuhe inkiko nyankiko urumva izo amategeko indikireke ariko niba sangwe nta kwikanyiza kurimo urumva babikemura ikintu kungu nuko ntacyo byakemura se igihugu cy'u Rwanda ni cyiza muri byose ariko nta byera gute hakenewe icyo kintu urumva kijyanye no muco nkuko cyatanze umusaruro muri gacaca n'ahandi hose turabizi kigatanga n'umusoro n'ahandi ibyo kuvanga ngo ntiyategeka iwabo ngo meya niki wambaje kuri meya Richard Gasana urimo kureba byose nta mwana uvuga ngo yuzuri ngo byindabyemera sibyo ariko abantu bakwiye kubirebaho no kuvuga ngo hahozeho ibyo amacara kubiri ngo ndugango n'iki byose ngo rero ngo managiye gushyiraho ubutegetsi ngo byagenda gucya na gutya ngo ubukurikije none se ubundi mu maministre nta maministre ubushinzwe ntaratuze bakavuga ngo uyu ministre ashinzwe uturere dutatu ese reka ngubaze popo nawe unsubire ese ndabigenzura bigomba ko twa turere ashinzwe aba adukomokamo ntaga badukomokamo ariko that is something which is paradox none reka ngisobanure neza noneho minister x ashinzwe akarere ka Ngororo nakanaka minister y ashinzwe akanakanaka uribuka uwo kuri technique aze kudushyiramo ijambo umukuru w'igihugu yavuze ubwo yatahaga umudugudu wa Horezo Horezo wubakiwe abantu nyine Horezo speech yavuze ihorezo agerageza umukuru w'igihugu yereka abantu ko bagomba gufasha leta sibyo mu bijyanye no kwita ku miryango aho leta igejeje nabo bakahageza ariko asa nk'uwandrayine ucakarongo kubana abana bagomba kwita ku babyeyi babo nabo bagatanga umusada kuri leta ibegejeje urimo kureba aho ngaho turi ikindi cyakabije ushaka kuvuga kuri batuvukamo no kuba tuvuga ngo aho umuntu avuka ari kingo ni bishoboka n'iki kandi umukuru w'igihugu aravuga ati mwebwe mugenda twubatse imidugudu horezo urumva nange mugenda mudufasha tugejeje nange mugira umusanzu wanyu mutanga muvi kigali ari Nyamagabe avuga ati ndaza kubahamagara bose baze Nyamagabe urumva kuki batajya Nyamagabe se no kubera iki ikindi cya gatatu nsoreza wenda kugira ngo mukomeze kuvuga ngo cyahajyaga habaho inama zihuza abameya bakaza kigali bakaza kureba abavuka mu turere twabo bakabahuza inzano zazimiriye ukabona umuntu w'ibutararaje muri Huye avuga ati abantu bihuye mwese huye ikatira aha ngaha mwese mbabona aha ngaha mbabwire imihanda itagenda everything ibyo ntabwo biriho noneho rero akandi kantu ushaka kuvuga reka tancika mbabare ntaza kwiharira ijambo buriya kera hari ikintu cyabagaho mu maleta yigeze gutambuka ariko cyari somehow negative ariko utabura kureba mu buryo buri positive wari uzi ko buriya ibitaro bya kaduha uzakurikirane umunyamakuru mwiza kareja ntabwo ariho byagombaga kubakwa buriya ni umuntu wabikuruye arabiyobya kera abantu babiyobyaga imihanda ayizaniwe abakurura azaniwe wabo ushobora kuvuga ngo negative ariko hari icyo kintu cy'ishyaka cyo kuvuga ngo umuntu akuru avuga ati ariko n'ababyeyi kandi bakakubona uciye ku muhanda bakavuga ati ese mwana wakora ya minisitire tukaba tuburana n'akavomero k'amazi hari n'uwayobeje dodani nirubavu naze gusanga umuhanda bavuga ngo meya yarawuyobeje ngo awujyane iwe ariko ni ishyaka ryiza muri buko wayobeje dodani bakaza ariko ibintu turimo kuvuga reka ndumva ni muri batuvukamo biratujyana no muri parliament urabona ahandi mu giswa rero bita ngo ni majimbo cya constituency muntu uze mu Bwongereza constituency no muri Kenya naho barabigira twebwe iwacu hano ntabwo tugira hatuna majimbo kuvuga ngo hari umudepite uhagarariye aha niyo watorerwa tuna majimbo atinya atuna kama ni wana jimbo sijui umuntu atorerwa ahantu runaka ariko yageze muri parliament afata inyungu z'igihugu muri rusange kare ngaho ibaza nawe ibyo bintu ibintu nta birashaje rero ndumbi kubwiye igihe marishaje ariko ngira ngo babishyizeho barimo guca ibironda karere rya ironda karere se ubundi nakubwiye ngo mwakubwiye ngo ugiye ngo urebye aho umwe n'ubwiyunge bugeze mu Rwanda batuvukamo ariko sasa iyi ngingo y'abatuvukamo batuvukamo twarabuze approche ngiye ko nayumvise twaravuga batuvukamo twarabuze bitandukanye nuko yabyumvise nanjye niba munabwiraga marechal anima ratujyana ahandi simba ajyana ahandi reka twizere ko nawe wubaka sibyo ariko reka nkubwire popote ngiye mvuga iyi ngingo y'abatuvukamo navugaga nti hari igihe umupolisi arasa umuturage wagerageje kumurwanya hanyuma twarangira tukavuga ngo abapolisi b'u Rwanda ngo bararasana kandi ni umuntu umwe reka nguhe kandi mu nshingano yahawe na polisi si ukurasa abaturage kandi nawe ubwawe ushobora kuba iyo uba uri muri situwasiyo nk'iyo wari gukora nk'ibyo yakoze kuko batuvukamo njyewe turi abanyamakuru reka nigendere muri wa murongo navugagaho ibintu bijyanye n'ubwisanzure n'uburenganzira aho umuntu yamagana ikintu afata yifata nk'aho abakigaragayeho arakarwa mbese ko we ntahawe uriye nabyo
sinzi nibura akora observation ukabona abanyarwanda ukuntu aho baba batuye umuntu wese ufite amafaranga inzu yubatse agomba kuba yishyizemo mu gipangu iyo adafite amafaranga y'igipangu bigubiza kumugora usanga yashyizeho nibura imiyenzi niyo ari inzu iri ari inzu nyinshi ziri mu gipangu imiyenzi abikemewe okay abikemewe nko mu byaro mbona cyangwa wakwibaza uzasanga n'abantu bafite ibibanza bibangikanye bibyegeranye udashobora kuba konvenka ubabwire ngo sasa urashaka kubaka cadastre n'uyubake n'uyubake ese nago mushobora kuzamura mugahita mukoresha ubuso butoya umwe akajya hejuru gutyo ntabwo bazabyemera kubera ko abanyarwanda mu muco buri wese ashaka ko ibiri kubera iwe bimera nk'aho ari amabanga yiwe urupango yashyizeho yego mu rwego rwa sekirite ruramufasha ariko arashaka ko naba yikubitiye n'akana umuturanye atamenye ibintu bibera iwe erega abanyarwanda bavuga ngo ibyaha ibimeserwa ehe mu gikari oya n'abazungu n'abanya westerns baraguca mu gifaransa eh arashaka ubuzima bwiwe ko nta wundi muntu ugomba kumenya ngo iwanje habera ibiki sasa abantu bafite uwo muco wo kuba guhisha hari bindi bwo kugera mu gasana bafite umuco wa apartment wende ushobora kubuterwa n'ibintu byinshi ariko hano mu Rwanda kuvuga ngo apartment na nikintu ngira ngo wenda nayo aracyari makeya ariko fata abantu bafite ibibanza bitatu rwose arimo kuba kubabwire ngo ubagire inama yo kuvuga ngo bazamure ntabwo muri kimwe ibindi bibiri babyaza umusaruro they can't nyine no muco ukiri ntuza uwo muco rero wa secrecy w'amabanga hahandi ubaza umuntu ngo ugiye ngo ntaho cyangwa ngo ugasanga ntabwo ashaka kubwira amakuru ngo ni meza ngo ni meza kandi yapfushije urumva so abantu bameze gutyo ni umushyira no mu karere hazaba inama njyanama izaterana abafata ibyemezo numubwira ngo akubwire ibyo baganiriyemo yange kubikubwira cyangwa yumve ko amabanga yo muri office ari no ntabwo ari amabanga ibintu biri public resolution zizo ku rwego runaka azifate nkaho ari we ugomba kuzirinda bese ugasanga umuntu afite umuco wo kuba ibintu byose bigira amabanga byarahereye iwe mu rugo byarahereye muri ya community yaturutsemo ministri w'ubucuruzi n'inganda mbabarire twari mu kiganiro minisi yashize tuvuga kwizamuka ry'ibiciro turamubaza tutese kibiciro bizamuka mu gaceceka abaturage bakaba nta makuru bafite bakabona biri kuzamuka ariko nta tangazo tubona nta kitubona birajya gusa n'ibyo byo guceceka bikabanga ry'uko bizamuka kandi bigaragara wenda nyirango ministeri yo ishobora kuba ubundi n'ubundi biciro byazamutse ntabwo umuturage amenya ko byazamutse kubera ko ministeri soho itangazo ahubwo ministeri wenda ishobora gukomunikatinga ivuga iti turakora iki n'iki niba byazamutse kubera wenda ibitoro bya peteroli niba bya wenda turakora iki nka government wenda ngira n'icy'abaturage bakwitega kuri leta kuruta uko navuga ngo leta niba umufungo w'inyanya wazamutse ngo leta izambwira ko wazamutse ko already yongeye ku isoko nsanga wazamutse ariko ifite inshingano zo kumenyesha impamvu yazamutse utarayibaza inshingano zo kumenyesha impamvu cyangwa ibyo bari gukora kugira ngo bastabilize ibiciro icyo navugaga ngewe nubango wabo umunyamakuru wabo umushinjacyaha wabo umucamanza wabo umwubatsi twese turi produit za societe nge nibyo na rotatingagaho turi produit za societe imwe niba dufite societe y'abantu bari batari literate ku mategeko batita ku mategeko hahandi ushobora kubaza umuntu ngo yararangije na kaminuza ukamubaza ngo umaze gusoma nk'amategeko angahe ugasanga nta kintu azi ku kintu kitwa amategeko umenye ngo iyo societe is likely kubamo ibyaha byinshi no gusanga abantu benshi bafunze atari umutima mubi wo gukora nabi bafite ahubwo kubera ko iyo umuntu azi amategeko agira uko yirinda uko yigengesera ku bintu runaka iyo atayazi ad likely gusanga hari ibintu yakoze bitandukanye n'icyo amategeko amubwira kuba yakabaye ari icyo navugaga no kuvuga ngo niba dukeneye impinduka it has to start with you. With someone. Aba Francais baravuga ngo la charité bien ordonnée commence par soi-même. Niba dukeneye societe iteye kwa kundi wifuza. Niba uri wa muntu uri rwamagana ABCD, banzurere ko nawe ubwawe babwiye mu kinyarwanda kujya gutera uburezi. Arabwibanza. Niba ushaka impinduka hera kuri wowe. Kuko harije wigira nkaho wowe ibi bibi hari nta ruhare ubifitemo. Uri umutagatifu kandi ushobora gusanga hari umuntu ugukora ikintu kibi yaracigiye kuri wowe. Hano rero yaragiye kuri sogokuru wawe. None urugero ugasangura byutse mu ministri ngo yagize ngo abo bantu urimo kunenga bari mu nzego. Abo bantu ntabwo bazivukemo nawe uzajyamo. Nawe niba ntihandi usanga umuntu akubwira ngo ngiye sinakora iki. Ejo wamusanga mu rwego runaka ugasanga ibyo yamaganagana barimo kubikora. Kuko impamvu yabwo ntiyabikora nta na powers yari afite zo kubikora. So ni ukuvuga ngo niba turi kurwanya ibintu cyangwa kubishyigikira cyangwa kugira gute tujye twumva ko hari umuco abantu bafite wo kumva ko ibibi bikorwa n'abandi. Kandi nabo ubwabo atari abatagatifu kandi nabo ubwabo ari produisa ya societe umuntu aba yarakuriyemo umuntu hari nk'umuntu ujya gukora ugasanga kangwereze nk'urugero rutoya
nigeze kubona hari n'inkuru maze iminsi nkora y'ibiganiro ugasanga ari umuntu wavutse nyuma ya genocide sibyo no yavutse mu gihe cya mbere ya genocide cyangwa muri genocide ariko ku buryo yagiye kwisanga nyuma ya genocide atazi famiye akomokamo mu hari nko bakubwira bati kiri nisanze mu kigo cy'impfubyi barambwira bati n'abasirikare b'inkotanyi bagukuye mu mirambo bakuzanamo muri genocide none like ariko uwo muntu muri icyo kigo umurereramo ntabwo azi ngo uwo mwana yabamuzanye bamukuye hehe exactement ababyeyi be barabahe abavandimwe be nabahe ugasanga umwana yakuriye muri iyo societe akabagejeje umunsi imyaka 27 ataza ahantu akomoka ugasanga kwa bwa burere bw'umwana uko mwana yitabgaho mu rugo nibiki we ntabwo yigeze agira ayo mahirwe none ugasanga rimwe rimwe ashora kugira imyitwarire wareba ukabona isa nabiri bizarre kubera ko hari encadrement runaka hari uburyo yakaba yaritaweho atigeze yitabgaho wowe wamubona ukabisamira hejuru ukumva ugomba kumwamagana yakoze ibi wenda mwe n'icyo byabwenge I'm not saying ngo bamwe byabwenge ariko ugasanga umuntu arimo kumwe icyo byabwenge ari resultat cyangwa umusaruro w'ibindi bintu byabaye none ugasanga society ntabwo irimo gukumira ibyo bibazo nta kintu kinini kuko ari nk'ubushize barambwiraga ngo no muri migration nta passport babaha passport migration bagwa passport babanje kuri umwirondoro wawe iyo rero umuntu yitwa uno musanze identité atazi inkomoko ye ataza ababyeyi ataza abavandimwe ataza naho yavukiye migration nayo sinana abablaminga cyane none se nta ugize ikibazo iyo wagiye bazamenya ngo uruwo kwandura wahe urumva nyine harimo ikibazo hari inzego zifite kugira ikintu zihuzahuza zikare ko zakimuri ikibazo nk'icyo ariko ugasanga nyine hari abantu bafite ibibazo runaka bihariye abaturanye nta muntu byitayeho ahubwo mwe muzita kuvuga ngo yanguye mwe ikimoji ngo none ngo retegeko ngo rano umuntu hamwe ikimoji ngo tugomba kumushyira muri gereza nsinda cyangwa amageragere mu byukuri ikibazo cyakiri muri societe ntabwo gikemuye ahubwo ngo azajya gusohoka no muri gereza atumva ko yakoze n'ikosa ubundi ratubwira ngo RCS ijyaho bose bahita ngo ni Rwanda Correctional Services correction umva ari mu kintu cyo gukosora ariko ari umushura kujya muri gereza akagaruka atakosotse kubera ko n'ubundi nta nubwo yumva ko yagiyemo agoramye so ugasanga turimo turarebera ibibazo mu mashami twirengagiza ko imizi y'ibibazo iri mu mizi ibibazo runaka tuvuga tukabirebera hano hejuru hari imizi twebwe ubwacu tureberera ukabona ibintu nyine birajagaraye ntugire icyo ubikoraho nawe urumva uri muri babandi batera ibibazo abantu barashwana umugore n'umugabo mu rugo bajye bashwana babone umugabo abwira umugore ati nzakwica ubu bizi neza muri karitsiye ko babivuganye ngo nzakwica wendura umuyobozi w'umudugudu cyangwa uri mutwara sibo nta kintu gikozwe ejo ba muntu bamwice noneho n'inzego na za RIB na za polisi zimanuke ngo umuntu yapfuye ariko se habayeho gukumira you see so ugasanga nyine society ifite ibazo runaka ariko buri wese yishyiramo kwa hari gukumira ikibazo ntabwo bimureba we nukuzaza nyine byageze ku gasongero kandi wenda ashobora kuba ari mu bateye bya bibazo iyo ni systeme yiyubatse cyangwa ni systeme yubatswe bishingiye kuri ibi nibi Sisteme kwiyubaka burya ntago bijya bibana n'abantu ishingiye ku muco hari ikintu gishobora gukurira mu bantu hari igihe usanga abantu batagira umuco wo gukumira pe bakaba ari abantu bo kwamagana ibintu byabaye mbese reka nguhereze urundi rugero hari akana k'agakobwa kitwa Isimbi Noeline yasobanuye inkuru y'ukuntu ngo yabayeho iwabo nta like ise na nyina harimo ibibazo n'ibiki iyo za Rwamagana avaya za hangaha bakamuvana hamwe bakamujyana kwa Kabugango yagiye ku muyobozi niba ari muri minisipoke kwa Mitari abwira ati nk'akana gutya mushobora kumfata bati twara kwa Kabugabo umwana buna nyine nta muntu umwitayeho muri famiye n'ubuyobozi bwa minisipoke ubwo nta kintu bumufashije umwana twumvise ngo yagiye muri Kenya twumva ngo twamenye yaje ngo kwiyamamaza muri Miss Rwanda ajya South Africa mbese abaho nk'umwana wavuga ngo nta burere afite nta muco afite ahubwo yirwanaho mu buryo bukomeye kugira ngo abashe kwitunga wa mureba ukabona ukumva ngo uyu munsi ngo arimo gushyira kuri social media ngo ibintu yambaye ubusa I'm not saying ko umuntu wese wabayeho naba agomba gushyiraho ubwambure bwe ariko banza urebe wa mwana yagiye kugera kuri iyo level binyuze hehe birashoboka ko iyo aza kuba yarakuriye ahantu bamuhuburere bwiza uyu munsi abadakora ibyo yakoraga ibyo ari gukora ashobora kuba wenda akora ibitandukanye nabyo ariko abo bantu bose yanyuzeho nabo bamitari niba ntacyo bamufashije se nabandi bari icyo ko biri kose nta munyarwanda utuyahantu yavuga ngo ntabwo ari mu mudugudu yavuga ngo ntabwo ari mu kagari none abo bantu barimo kwangirikira aho hasi you are not doing anything wowe uzaza urimo kumwamagana ngo ya postinze ngo yashyizemo kuri social media ngo yambaye ubusa ariko se wowe mwari muturanye wakoze iki wamufashije iki David Popote wamwumvise nta makurikira yaho turasoza gerageza unyire bugufi dusoza ene fagat icyo navuga urumva reka tuvuge amagambo ahinye nko bivuze batuvukamo ariko bataye kavukire
cyangwa se akavukire zabo ntizubahirijwe byo navuga mu kanya n'amategeko ntazemera ngo yemere kujya nka ministre gatabazi n'anuri wese yongize kwivuko urumva kasangira n'abantu bushera abantu babona bimeka ingano yuze ariko ni umuco kandi birenterivera no muri politique sibyo none ushobora no gusanga wenda icyo giye byabaye ko najye gukoreye umuganda ariko ko twavuze mu kiganiro ntemerewe kuba nagendera kuri ibyo ngo nahayobore cyangwa se mu rwego rw'intara ko nabivuze ugiye guhengereza cyane ugasangaho basa nk'ababirebaho cyane ariko byagerari bakabihunga so bishaje ntabushaka gutinda rero byo popote avuga nibyo batuvukamo bagira gute ndetse ni component nuko atayicukumbuye neza yo kwibaza ngira ngo reka nkibaza icyo nacyo cyo kwibaza ngo wenda uravuga uti minister député kanaka gutya na gutya wenda abigenza gutya mu nteko cyangwa ntabigenza neza niki ariko nawe utirebyo ko tanabigenza neza wenda nawe mwisigurimo umudugudu urimo ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga arimo narimo tudatunga intoki niba ari rumwe ari Kenya zitureba tutabire ibyo ntacyo bitwaye popote yabivuze ariko icyo nashaka kuvuga ko abatuvukamo bagatakaza kavukire ntibanahabwe rumu nizo kavukire nizihabwe rumu byitwajwe yuko hahozeho ngo politiki y'amacakubiri ngo yuture n'iki byose kuburyo hari bisa nkaho ture ntacyo dusobanuye se urimo kureba so nshatse kuvuga iki rero nshatse kuvuga ngo ese ubundi batuvukamo tugaruke muri politiki ubundi umuntu yakosorwa nande ko umuntu yagakosowe reka ndakubwira gutsimbara no mwarimu wamwigishije muri primary akavuga ati niko se sha ko wari umugabo muri primary ukaba umugabo muri secondary aho wize ukagize ugafasha abantu byaje kugenda gutana no kugira ngo ngiye urye ruswa ya miliyoni 1,500,000 kiwanyu kwa sempabuka mu muco wa wigihe batuvukamo ariko batakaje kavuki baranaziteshwa sibyo baraziteshwa kuko umudepite ngo umudepite w'igihugu cyose wose uri umudepite w'irubavu uzurugoyi ubwo wagiye mu bugoyi gusobanura ibiki bari buvuge n'ikintu utanumva sibyo uri umudepite wo mu Gisaka uri uyu Rusizi ngo urimo gusobanura ibyo Rusizi ngo ugire Rusizi kuri Kamanyora Kamanyura wagiye wavuga ibintu bya nyarubiye bikumvikana ukavuga iby'inyamaswa zona hari haruguru kuri parike urumva muri gatsibo n'iki byose bikumvikana ariko niba kujyana uko inka zikamwa n'iki byose harazamo ikibazo so rero muri batuvukamo ntabwo hariho cano y'ukuntu umuntu d'infaso politique mu buryo turimo kuvuga umuntu akura muri batuvukamo urumva akabaho iyo chaine iri continuance urumva hazamo discontinuance urimo kureba hazamo ikintu cyo gucagagurika yani nize nagize gute nazamutse wenda kuko nibyo ariko wayo nageze ngo sinkira uwahari yasinyira uwahanga ibintu nk'ibyo nibyo kubera impamvu y'iniye politiki irakura nge mvuga ibintu bya politiki kenshi politiki irakura ntabwo politiki igomba kuba igikuri cyangwa se ngo ibe nka politiki itevuriwa urumva muri batuvukamo rero abantu basubizwa ku ivukiro nabahaye urugero uzaduhe kuri tekiniki baduhe iyo speech perezida avugiye ihorezo niko mwambwiye aduhe disikuru yavugiye Nyamagabe avuga ati nzabagarura hano nimutangira gucya nzabagarura nta umwana akoze follow up ngo menye bakuri ibyo yagiye mu buryo ariko ndibuka Gasana wa province yagiye mu gushyiraho ibiro sinzi icy'ibyiro byatanze ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ngo nagombye no kukimenya nk'umunyamakuru muri batuvukamo nabumvise neza murimo kuvuga ko turimo kumvika ariko there is no room urumva ya continuity urumva y'ukuntu umuntu iyo process yo consistency y'ukuntu umuntu avuka agakura muri batuvuka mu mujyi wa politique ntago iyo rumi hari nibyo popote yavuze asa nk'ubicije kuri umwanya muto narafite yuko handi ugiye kureba nk'umuntu bindi bihugu duturanye usanga umudepite atero ndi ngumi muri Kenya yavuga ati nibi umuriro utagiye iwacu urumva ni ngumi irabira ariko nta nabi bihari bageze hanze bakira barasheringa urumva bakavuga ati jamani nta rwango rwa ruhari ariko twadukeneye umuriro twadukeneye ikiniki twadukeneye ibitaro insto suite so rero igihugu politique irakura ubugwa kwa politique sibyo twagombye kureba ngo ibibazo by'umuco byo bise abashefu kutumiye n'iki byose nk'ibyo ngibyo ibyo bita avuga buri kijyana natwe tujya tubyumva hano byagombye kuva kuri system ya gacaca yagize success turabyemera twese bikava kuri kintu iki bikazamuka ku buryo ivuko kavukire batuvukamo n'iki bigira ihame remezo ricyumvikana kandi rifite imbaraga apana ibintu bimeze nko kuvuga ngo turafata igihe kimeze nka book emissaire ngo tube ngo habaye ngo amacakubiri ngo abantu ngo ntibagusho ese ubundi bibaye byose byatwara iki haba depute au niveau national ariko hafatwe n'indi myanya rega inteko y'u Rwanda ifite n'abadepite bakeya muzareke tubikore ikiganiro niba dufite abadepite 80 babagira 120 80 bakomeza nk'uko byari bimeze ariko batanu baserukira intara batanu cyangwa 30 baserukira akarere insto suite urumva
byose bijye mu gukiki kibazo kiri hese oze kibazo kimikorere gucyaba uri umubare okay baza babisoma oya byaba ari guhagararirwa okay ubwo icyo ni cyagihe baba batekereje kuvuga ngo buri karere kagire cyangwa buri murenge ugira umuntu uhagarariye muri parliament oye nubwo yaba intara ahubwo ngiye ara kandi kantu warukomojeho wenda kanajyanye na no mubare w'aba nabo badepite ko baturuka mu ma constituencies runaka ari nabakeye none ugasanga izo constituencies baturukamo ahandi ubwo ndavuga mu bindi bihugu usanga umudepite ari responsible cyangwa se no ari accountable kuri ya constituent yako ya kuri ya constituency aturuka yaturutsemo no kuvuga ngo niba agiye uyu munsi akaba aturuka ahantu ubutaha yajya kwiyamamaza yo kandi muri ya mandishitse nta kintu yakoze nago dushaka kuguha amajwi ariko reka ngo akaba nakabazo runaka bafite ari buje muri parliament akakavuga bakavuga ati umuntu araduhagarariye hariye urumva ariko nkungadira singuciye mu jambo rashakomeza yani azi ikiba yakuriye mu nka sibyo azi ikibazo cy'ubuka ubworozi kubura amazi nawe yarazivomeye urumva yarazi gukomatora bizi yarwaniye amazi kuki ku kibumbiro urimo kureba yakuza ry'ibirayi urimo kureba mu majyaruguru twa bituruka ibirayi n'ibindi byo kujya byinshi azi ikibazo se wabo yaragifite dadi je anko yaragifite ni we se wabo urimo kureba azi ikibazo cy'umubyeyi wapfushije umusaruro w'ibirayi urimo kureba no umuntu w'iruse umuntu w'inyamagabe azi ikibazo inzu kizageza ikibazo muri muntu urumva ariko ntago ubona icyo kintu ikibazo niba tuvukamo ndabyumva ndi warugeze komeza no kuvuga ngo ugasanga uwo muntu yumva ibyo bibazo akajya kubikoraho ubuvugizi abaturage bakavuga batuye no umuntu wacu ariko uziko wenda nkanga ko biri kose wenda hari nicyo iyi system yo kuba dufite abadepite bitwa ko bahagarara igihugu cyose kuruta uko yavuga ngahagarara gace uko biri kose bajye kwishyiraho nayo hari ibazo runaka bashaka gukemura ariko igomba no kugira igihe karangira I'm not saying ko itarangira kubera ko buri kintu cyose policies runaka zizi nibyo navuze ngo igihugu kira growing up ntabwo igihugu gikora mu bintu ubuse twese turi turabanyamakuru inkoni twakusubira zari telemo ni nkeya ntumvise n'umuntu ugiye gushinga radio yitwa Power FM urumva none se uzajya kubona bone n'umuntu mu myaka nk'itanu iri imbere ashize cooperative izina ntashatse kuvuga izina urumva kandi iremewe so ubuse urambwire igihugu kirakura ariko David yakomeje kwinsista ku kintu cyo kuvuga ngo ivuko ngo abantu ngo bayobore ku ivuko bagire bate amavuko yacu ariko iyo urebye ibihugu bifite iyo miyoborere usanga atari ibihugu bifite amateka mu Rwanda nibyo nigeze kuba ku kintu bitironda karere no kuvuga ngo iyo tugiye kureba tugusanga ku gihe cyo kwa Habyara yaje leta yo kwa Kayibanda bavuga ko abakiga abo mu gice cy'amajyaruguru ngo Kayibanda ngo yari uwo mu nduga ngo akabaheza Habyara nawe araza hari abantu hari n'umuntu wambwiraga akomoka iyo ngiyo mu Gisaka ariko ngo byamusabye kujya gufata indangamuntu y'igisenyi kugira ngo agaragare nk'aho uri igisenyi noneho abone uburenganzira ku bintu runaka ubundi atakabaye ahabwa ugende kuri system yari hari ari uwo mu Gisaka ugasanga nyine ubwo ni kuba ngo nibo president wahangaha abaturage baho ngaho bagomba kugira ibyo bungukiramo kuruta abo mu kindi gice cy'igihugu ngira ngo nibi ngi byo kuvuga ngo nabo badepite baba barabahagarara igihugu cyose hari harimo intuza nabisomaga ubushize bijyanye n'ibintu bakomiraga byo kuvuga ngo umuntu niyitwa ngo nuwaha harazamo n'ibyo ronda karere runaka aronda depite ushobora kuba zikuvuga no guteranizo ngumu yawe azavuga ugasanga byose bigiye iwabo bikongera bikagarura oya reka ngwereke ama defend n'ubundi buri ntara n'ubundi abadepite bakomeje kumera ko bameze uyu munsi ese ubundi ako gacaga bakomeje gato bakomeje kumera uyu munsi hakiyongera n'uwundi byatwarike ko muri bari twavuga ngo byatwara urumva umuntu ahirimbanira wabo hari umumeye umwe nshaka kuvuga mu burgomestri urumva kuko ntabwo namuvuga bidateza polemika hanga bigeze gukora umuhanda abantu bakora umuhanda babashinwa ni ntara sinye ivuga bidateza polemika ndabizi byateza polemika ndabizi ari mpamvu mvuze gutyo ariko aragenda nga ahagarara ahantu ku muhanda avuga atume kubwiza ukuri mu gihe ukora umuhanda uvaga ujyana niba mutawunyujije muri ya santire ntumunyuze muri aka kare kuko hano kubiro mwikomereze rwose mbaye mbasezeye
ntago bizakora yari burugumestre yari burugumestre yari burugumestre urumva no wacyane nka bari polemike nyine urumva urumva ane fakite ikintu kishyaka urumva niyi migi iribo kugenda igira ibibazo imigi iyunganira Kigali iyo ujya kureba ukabona kuko kanto iyo dufashije kwa patri iyo ta patriotisme patri igihugu gihera ku muryango nawe bwite kuzamura utikunze utakunze umuryango ntabwo akunda igihugu kandi igihugu ntabwo kiro n'ikintu kirangwa gusa kiri imaginaire igihugu cyagerageje kuruka kugari ku isibo kuki ibintu nk'ibyo ngibyo urumva niba abantu bakicukiro kagarama bakora umuhanda wabo bakaburimba uko ari abakire bakicukiro sibyo nabandi bazamura umugi wahuye abandi bakazamura nk'uko bameye bazaga baza gushakisha abanyakigali abanyabutare Kigali urumva niyo amvi bari bafite ariko ubara biretse kuba iyo politike mwe kuvuga ngo yo kwirinda ngo ironda karere ahubwo yagumye kuba developed ikayungurwa igatunganywa ibintu bigasubira n'imbaraga ubu mujye abandi bandishyuzwa na meya Ange Sebutege urumva uko bazaga niko sha umaze gukora inkuru zingahe mu mugi kari guturuka urumva marasha ndibwira ko icyo cya ikintu kiri debatable kandi koko bire abantu bareba niba mu byukuri kibazo bari bafite barwanyaga icyo gihe n'ubu kigihari nka kwa kundi twabonye abakobwa bashyiraho ngo 30% no abagore mu nzego zifata ibyo positive discrimination discrimination iri positive donc kuba iyo ngiyo nayo ubwayo ngira ngo isoundinga nabe ubundi ni affirmative action urakoze cyane noneho kwa kundi tuvuga ngo 30% y'abagore mu nzego zifata ibyemezo tukibaza niba we naha atari igihe niba duye bari uyu munsi cyangwa ryari abantu bakwicara bakagatse ubu ngubu ntabwo umugore n'umugabo bakompeta ku buryo dushobora no kwisanga nta n'ikibazo biteye kuba twagira abagore 80 igihe babigaragara ko ari bo batsinze ibyo bizamini cyangwa ikindi kintu cy'abajyagendeyo ariko ntabe ayo marge ya 30% ariko se wowe umugani undakunganira muri component y'imihigo ntabwo hadamo ndi component ivuga ngo abantu bakavukire bahantu bahakoze iki wabakuruye gute ese igihe kuko gikurura diaspora ugasanga bari bakurwanya diaspora kuki diaspora zo mu gihugu interne urumva zitagira uruhare mu kugira twitwaje iyo ngingo yo kuvanga amacakuri ngo yuture n'ikibindi ngo iyo ngibyo sase bayo iyo ngibyo kuvuga ukajya no kuza diaspora ya Israel ukayizana mu Rwanda kandi igomba kugita Tel Aviv urimo kureba icyo nashaka gusorezaho president Kagame ari umwiherero akigirwa ministre w'intebe Edouard Ngirente docteur mu mwiherero nari muri icyo cyumba president arimo kuvuga ko yaje ari mushya Edouard arambwira ati ariko ibintu ukuntu bimeze uraza umuntu yivire muri World Bank afite ari umuntu professionnel akora asobanutse wagera hanga bagatangira kukubwira ngo okay ntabwo ndi kuvuga amagambo ya president ko ntabwo ndi kuyasoma ariko niyo idea yari afite atuga abantu bagatangira bakakubwira ngo hano ngo ibyo ngibyo ngo ntabwo bikora guhanga atuje no bikora kandi nawe ngo biragenda bakaba bamubitse mu bwoba bikarangira baye nk'abandi kandi yari afite ibintu byiza agiye kubaka none ugasanga naha hanze ntabwo urahura n'akantu umuntu agahita akubwira ngo nk'ikintu runaka kikaza kugira ngo ugikore babwira ngo mu kingi kingo kivuye bukuru ukaba nta muyobozi n'umwe no tuve ku bayobozi nta muturage wabaza ngo ibukuru ni hehe ngo hamenye iyo mutwara si bajya kubwira ngo ibukuru nuko yanga ikintu kivuye kwa mudugudu hari je mudugudu nabo atamubwiye aho kivuye nawo ari ibukuru ngo ni ibukuru mudugudu ni ibukuru gafu gishobora ko nta ukikubwira nawe ugihimbye akakita ko kivuye ibukuru kugira ngo ucyubahirize ugasanga akenshi ibyo bakubwira ngo bivuye ibukuru ni cya kintu batari bukwereke itegeko rigiteganya ibwiriza ryanditse ariko ukaba ufite mindset yo kuvuga ngo ikivuye ibukuru si ngombwa ko kigendera ku itegeko cyangwa ibwiriza ukaba ugomba kukimplementinga kuvuga ngo ntaza kwiteranya n'ibukuru urumva nk'uwo muco rero niba igihugu kivuze ngo turimo kubaka accountability gusobanura ibyo ukora transparency kubikora mu mucyo ariko ukazisanga hari icyemezo wafashe bakubwiye ngo kivuye ibukuru nta document imwe yanditse kubwira ngo ugifate kandi ugasanga ikizwe ko kivuye ibukuru ugomba kugishyira mu bikorwa kwica n'ikije cyanditse rimwe rero umuntu akaba yakubwira ati ariko kundenganya ko itegeko rivuga ibi ariko ubwongo urimo kubibwira akaba hari icyo yakurenganyije bamubwiye ngo kivuye ibukuru ugasanga wo mubwira itegeko ryanditse ntabwo ryitayeho kubera ko afite ikindi kintu mu byukuri kitana murengera agiye mu rukiko urumva yo kuri megapex y'umuntu ngo wihaye kwigana kwigana iki yitwa Deo ngo wihaye kwigana amabwiriza n'indangagaciro z'umuryango akisanga hanze umuryango wirukanye umuryango atuyemo umuryango akomoka umuryango wa RPF okay unfortunately umuntu ntabwo nayibonye yo nayibonye we yihaye kugaragaza ibibazo biri mu kigo yihakugaragaza uburyo ibintu byagakwiye kugenda
ari mabwiriza y'ubukuru menyeri ya mugunze. Ababwiriza batanditse hatazwe. Ikibazo rero nuko ushaka gusanga umuntu kubwiye ahantu ngo ibukuru. Mu byukuri wowe niba uri gitifu murenge ukabushobora kubona ibintu ari gucu keneye ko bikorwa ukabushobora kubwira uwakagari n'umudugudu ngo bivuye ibukuru. Nta handi bivuye bivuye kuri wowe. Ubwo umuntu wese uraho hasi ahita kangarana agatatangira kubishyira mu bikorwa uko bivuze kandi umunsi bazamukwega bakamujyana mu bucamanza. Umuntu akubwenga ibukuru ntaga bikubwira mu nyandiko akubwira ati do this because this is an order from above. Abikwandikire. No, there is no document yanditse. Nwa ngo umunsi bazagukwega nta nubwo azakudefanda. Ni nkaba bandi bajyaga kubaka inzu akaba yatanze karuswa ku mudugudu cyangwa ku kagari inza kayubaka akayihagarika ejo bakaza kuyisenya kandi yatanze ruswa. Ariko ruswa watanze ntahantu bayanditse n'uwo muntu uvuga wayihaye nta nubwo yanabyemera ko yayifashe. So nubandi baturuko baka transparency nutwo tuntu twose nuko turebamo. Abo bantu rero niba umuntu yarakuriye muri iyo societe bamubwira ngo ikivuye bukuru ikivuye bukuru akaba agomba kugitinya kuruta n'ikitegeko rimubuza. Urumva ubwo urumva nyine ayo mashene abagomba gucibwa kugira ngo icyo kibi kiri muri societe cyakindi dutekereza cyaterwa nuko abantu batari kugendera ku mategeko. Nk'icyo ngicyo nacyo ugomba kugishyiramo amaboko. Uwo muntu wese uri kubwira abantu bakanga ngo ibintu bivuye bukuru nawe nyine hakaba uburyo runaka ashyirwa ku murongo tu. Maze rero kareje kugira ngo twubake rubo ndabona turi ku musozo. Ni nk'icyifuzo nari mfite. Urumva Popote abivuze neza ariko ni nk'agakegeshwa gato cyane ashaka kongeraho. Ubundi mu gihugu nuko twavuga n'u Rwanda ujye ugasanga ariho nka principe ebyiri. Principe ya citizen y'umuturage urumva na principe y'icyo abantu bita igihugu. Ubundi tutazi ngo ni kihe igihugu nyine igihugu ariko ubwo ni ensemble y'abaturage n'inzego zabo ariko reka tubifatanye na leta ziba na system ziba ziyoboye bigura leta nayo rega n'abaturage bishyirwa abandi nta kibazo. Urumva rero wenda gihari nk'icyifuzo nagira ariko akantu gato nagusaba kanije uzakudukorera investigation urabishoboye kandi uza uturebere niba haraho batuvukamo kavukire gukomeza na kuvuka byo namateka uko ameze bivugo niko kana bitindaho ariko ku muntu ashaka kumasteringa agacaka cyangwa kariye uzadukore cyegeranyo urebe niba ntacyo byakwangiza utashobora gusanga abantu bagiye bamasteringa imiyoborere n'iki byose no mu mujyo wa leta uko ibagenda n'iki byose biri muri iyo mindset y'ukuntu umuntu ashobora kuyobora neza ahantu azi neza. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, leta ziyoboye ibihugu muri Afurika harimo n'ibihugu byacu nk'u Rwanda ziba zigomba gukora icyo bita imfashanyigisho kuko abaturage birira mu ndorerwamo y'indimi languages. Urumva ibihugu zivuga leta sisiteme zivuga ujya mu polisi watubwiye utashatse kuvugaho ugenda ukiha ibyo gukora ikosa hari ibyo kureba ugasanga hashobora kuba hari ururimi yigishwa na sisiteme ukoresha urimo kureba rutarurwe kuko uriya muturage uriya muvandimwe agira gutya agahemukira ari umuvandimwe ntiyabikora urimo kureba direct muri umuntu nawe ntiyabikora ariko kubera yamburera arimo y'ubutegetsi n'ubwo sisiteme ikomeye ifite imbaraga igira gutera ibintu nk'ibyo ngibyo ndetse n'ababuranisha nageze kumva ko baburanisha bakarabashyize byose uzasanga ari umuntu wihe byo kurepeta ururimi sometimes akarepeta atarwumva neza cyangwa arumize bungure. So ntabwo najya mu bintu byinshi tuzabikora ikiganiro ariko kibe ari icyo reka mbashimire cyane David Marechal wakoze cyane mwakoze nawe Popote byinshi mu gukiza ingingo nk'izi ngizi tuzadukomeza tugenda tuzigarukaho kuko ni ingingo zijyanye n'uburere mboneragihugu ku ruhande rumwe ariko na politiki ku rundi ruhande kugira ngo abantu bagire imyumvire iteye imbere muri politiki yabo mategeko no mu miyoborere no mu mico kama ariko nk'iki kintu yavugaga cy'agace kuyoborwa n'umuntu ugakomokamo uzadushakira nk'umudepite aba police makers aba depute twumve niba kikiri relevant voilà depute tuzaba turi kumwe muri iminsi iri imbere kwa gatatu cyangwa kwa kane voilà sans Murakoze. Ubutengamare bwanze. Amen.